gusa nanone nubwo Bruce ari gukora izo technique nibagirwe ko The Ben nawe oya manye ngira ngo muri bukire asaga The Ben yabereye musanzu ubwo yakururaga ishanga ishanga se riri mu ndirimbo ya melody byarangiye Bruce melody ikigera muri group BN arakanguka asanga kumbuga nkoranyambaga ubwambure bwe bwose bwose Bruce melody rero yongeye kubishimangira avuga ko abahanzi nyarwanda bambara amabati ko nunyarukira ngo kumbuga nkoranyambaga za Bruce melody hashize amasaha ne arekuye post iteganya ko agiye gusohora indirimbo yanditse aravuga ngo bareke batwara iyo foto straight to your playlist indirimbo yitwa batwara iyo foto indirimbo rero agiye gusohora yitwa iyo foto ntago ari batware yitwa iyo foto ngira ngo abantu barabyibuka bakurikira imyidagaduro ubwo hari ku kibuga mpuzamahanga I Kanombe twagiye tugiye kwakira uwitwa Beneme UBN numwe mu bagabo bahoze baririmba mu tsinda rya South Soul ubwo yatangazaga ko aje mu bikorwa mu Rwanda aje gukorana na Bruce Melody ndetse akanahishura ko yakoranye na The Ben indirimbo eshatu ariko akaba yarategereje ko zisohoka akabibura BN kandi yongeye ahishura ko yakoranye indirimbo na Mike Kayihura enyi nawe akaba yaranze kuzisohora hanyuma icyo gihe yatangaje ko ikimuzanye mu Rwanda aje gukorana indirimbo na Bruce Melody ariko yifuza nanone no kuzaconnectinga na Kivumbi King bakaba bakorana so byaje kwihutishwa cyane ngira ngo urabyibuka iryo joro BN yaraye muri studio na Bruce Melody namashusho bayafatiye Kigali mwabonye element bari kumwe bakora bakora session ya audio bintu byari bimeze neza cyane audio amakuru ayiriho iyi foto cyangwa se iyo foto ni indirimbo ya Bruce Melody na BN ndetse byose byarangiye ni indirimbo yakozwe na element ariko session yayo ya mbere cyagiye barara muri studio barayi bayirikodinze ariko bwarakeye barasiba batangira bundi bushya iki kintu nigeze kukiguganiriza cy'ukuntu Bruce Melody ari umwe mu bahanzi baruhije cyane mu kwaccepta cyangwa se kwa proving indirimbo Bruce narakubwira ngo buri yaryamye ni masaha nijoro nibwo atekereza ku ndirimbo yakoze cyangwa se ibintu yakoze akumva ntibiryoshye cyangwa se bitaryoshye so rero barayikoze iyo foto bukiye mu gitondo barayisiba barongera bari recording ya kabiri ariyo yaje kuvamo iyo bahise bashootinga amashuro rero yayobowe kandi anatunganywa n'umugabo witwa Faizopro nawe turamutindaho cyane kubera ko biragaragara ko 155 AM nyuma yo gusinyisha producer abahanzi biranashoboka ko bashobora kunuganuga gusinyisha mu DOP cyangwa se umu director of photography cyangwa se umuntu utunganya amashusho ntibafite BGC BGC urumva ashinzwe gukora highlight ntagakora official videos buri umuntu ukora highlight ntago abatandukanye no mu direct ukora official videos impamvu kino kintu ninze ho kuri Faizo cyane Faizo ni umwe mu bagabo bakoranye na Bruce Melody back in days ngira ngo urabyibuka mu ndirimbo Bruce Melody yakoze ashimira abantu bose bamufashije barimo abo bamushyiho mabubu barimo abo bari shari super level na Faizo yamugeze haramushimira kubera ko Faizo niwe muntu wakoze video ya mbere ya melody Faizo rero muri bino bihe bya vuba indirimbo iheruka gusohoka y'umugabo witwa Ken Sol nawe barizwa muri 155 AM na irimo Bruce Melody ni indirimbo yitwa No One amashusho yayo yayobowe kandi anatunganywa na Faizo ngira ngo urabyibuke No One ni indirimbo Ken Sol afatanyije na DJ Neptunes ni indirimbo bahagurutse I Kigali amashusho yayo bajya kuyafatira I Bugande nanone wibuke ko mbere yaho ya No One nanone Ken Sol yari yasohoye indirimbo yitwa Two in One yego yahimbiye umugore we cyane nubwo nayo idafite official video babyise visuals cyangwa se lyrics cyangwa se amashusho yine naho ngaho ariko nayo yari yafashwe na Faizo so Faizo rero mu gihe kitarenza amezi atatu akoze indirimbo ebyiri za Ken Sol aka kanya umushinga mugari noneho bagiye gukora muri 155 AM bagiye gushyira hanze ariwe wa Bruce Melody afatanyije na BN iyo foto birangiye nayo amashusho yayobowe kandi anatunganyijwe na Faizo ariko ase Faizo byagenze bite ikintu mbona nubwo abantu birirwa ngo fata ku mavuta neranya abahanzi b'ubwabo ntago bashaka kamahoro abaho muri showbiz baracuruza iki se iyi foto cyangwa se iyo foto indirimbo ya Bruce Melody dafatanyije no munyakenya ngiye kujya hanze irimo ari amashusho ya The Ben Musanze oya manye ngira ngo muri bukire asaga The Ben yabereye musanzu ubwo yakururaga ishanga ishanga se riri mu ndirimbo ya melody byarangiye Bruce Melody iriya acting terike imeze baya actinze neza muri iyo ndirimbo yabaye konti iyo ndirimbo iyo foto okay ntabwo bakoresheje amashusho ya The Ben cyangwa isura ya The Ben ahubwo nyine bactinze umwanya wa The Ben
wabaye Bruce Melody noneho muko bashyiraho nundi mukobwa ariko kuri ya hantu bari begamye ubona bari kwifotoza abandi baba nyine nk'umuhanzi wahuye na nane n'umufana Bruce Melody nawe rwose aractinga agahura n'abafana bari kumwifotorezaho bikarangira haje cyana cyiza bikarangira nawe ari kugikurura ishanga cyana nka Emeline ari nawe bakubwira ati mureke atwari iyo foto ariko Bruce ushize yaravuze ati bira nta muntu bitaho nange nabikora nuko yivugiye mu magambo ye muri showbiz abantu hari ibintu hari ibintu abantu muri showbiz muri showbiz hari ibintu abantu bagomba kumenya dufata urugero nko muri football muri football iyo ucunze gatoya ugahusha igitego hari igihe bahita bagukubita contre attaque yihita ivamo igitego kindi kipe waruhushije urangaye nyine urasigara rero no muri showbiz niko bimeze iyo urangaye gatoya wowe content yawe waruzanye abandi bahita bayibyazamo umusaruro bagahita bayi ibabyarira inyungu kurenza wowe wayizana none se ubwo okay tuvuge n'ibisohotse amashusho arimo ninde uzabonguciye muri no content cyangwa se muri okay tubyite ishanga urumva Bruce Melody akeneye gukomeza kuvugwa no kuvugwa ndetse no gukomeza nyine ibintu byose bimuhuza na The Ben arabikeneye mu nkuru kuko ntabwo wumva nyine uburyo bafashe umwanzuro wo kwactinga iriya shanga tukaba tugiye kubona ishanga mu muri iyo ndirimbo cyashya Bruce Melody tukabona Bruce Melody ari gukurura ishanga aroruke mu gihe hamaze ibyumweru bibiri iyo nkuru ariyo ihari kano kanya yuko The Ben yakuruye ishanga Bruce Melody ntagashaka ko birangira arabiteruye noneho abishyize muri video Brasi ntagashatse kwerekana ko cyangwa se kwereka The Ben ko nta bintu bya danger yakoze nta gikubaye cyacitse indirimbo bundi mureka twari iyo foto ni indirimbo igaruka cyane ku myidagaduro kubera ko urebye amashusho yayo nawe bivugaho hano babwiye uburyo nyine ibyamariwe foto ni indirimbo iri kugaruka kuri trends ziriho kano kanya uri kubona ubwambure bw'ibyamamare ukabona video ya Sasha Kate ukabona video ya indirimbo ya Jihadi bakagutekuza ati niyafata ku mavuta suni turayibatamo niya kana kirahari hari n'izindi noneho za trendinze ariko kubera ko ba nyirazo batazwi zone zijye muri media ariko inbox ku ma WhatsApp zikaba ziri gutrending so ibyo byose rero babifatiye hamwe ariko nanone bahuza ku bakobwa bakundi foto baza kureba abahanzi bigize abafana cyangwa se bashaka urukundo ariko mu by'ukuri bakeneye kwibifoto umuhanzi ari muri ibyo bikorwa kugira ngo bo bayikoreshe mu nyungu zabo kubera ko mw'igitero cya BN gitangira ari kumwe n'umukopine ubona bakundanye ariko bikaza kurangira kubera hi BN asinziriye mu gusinzira umukobwa bararanye akamutwara ifoto yo mu buriri agahita ayohereza muri groupe ikigera muri groupe BN arakanguka asanga ku mbuga nkoranyambaga ubwambure bwe bwose bwose okay iyo ni content nziza cyane urumva ni mu rwego rwo kwereka ibyamamare ko nyine ibyo bintu bisanzwe bibaye nta gikuba cyacitse niba Ben yarabikoze tukabona mu Rwanda abantu basakuje bamwe bakavuga bati yarengereye cyane abandi baturimo urakora ibintu bidakwiriye Bruce akubwira ati noneho bari katwara iyo foto niko ibyamamare bibayeho ni ubuzima bw'ibyamamare ntabwo uzajyanwa uri gufatwa ifoto nk'iyi ngiye aho bigira ati mureke batwara iyo foto gusa nakunze vibe ziri muri indirimbo ni imwe mu ndirimbo nyine mbona ko ni imwe mu ndirimbo nanone ngira ngo urabyibuka muri Sheri Silvagara twaramushimye cyane dushingiye kubirebana na outfit uburyo abantu bitabiriye event bagaragaraga muri indirimbo naho iyo foto ni indirimbo tuzabona Bruce Melody utandukanye na Bruce Melody dusanzwe tuzi ariko mu birebana n'imyambarire outfit natangiye kwibona kuva muri ibitaramo bizenguruka igihugu no kuri BN ni umwe mu bantu nawe yari yazanye nga amavarisi abiri y'imyenda yego ateganya ko mu Rwanda bishobora kurangira buze mu designer wa nyawe mu convinca ashya kuranye na motion zisa ahubwo oya muri la video bakoranye no witwa Yangsi designer ariko nanone BN afite copine we girlfriend we araruhije cyane kubirebana n'imyambaro ni umuntu gutuma imyenda igihumbi ashakamo umwenda umwe ariko nanone nujya kureba BN ukareba background ye cyangwa ukareba video ze urasanga ni umwe mu ba artiste ba hano mu karere k'ibiyaga bigari kubirebana no kwambara uri hejuru cyane abihuriyeho na bagenzi be bari kumwe muri South Soul
ibintu birebana na outfit bagita ako sasura urumva ko n'imyambarire yabo yabagiriye hejuru video zose zuzari bakoze kuva kuri sura yako so Bruce Melody rero yongeye kubishimangira avuga ko abahanzi nyarwanda bambara amabati uwo yansi yazanye imyenda okay imyenda barayishimye hariyo bakoresheje niyo batakoresheje ariko mu byukuri video imyenda bambaye yose yariye ariko mu byo bari bamutumye hari harimo n'amashenete hari harimo n'imeta hari harimo amasaha kubera ko umuntu designer wanyawo bundi ibyo bintu byose agomba kuba bifite ariko mu kubigeza kuri tele Bruce Melody yarabyanze arambwa ati ntago nyene kurwara cancer tutabonera cancer igihe cyose nzongera kugwa akazi uzakuremo ntago nabana navuze ngo mureke kwambara amabati nangize ngo ruje yambara ati ubu ngubu mfite chain zanje za OG nambara chain urabyibuka Bruce Melody afite chain yanditseho 1:55 AM ari munyakazi ari n'indi yanditseho Bruce Melody ndetse n'izindi ayambazanye ibyo ngibi so Bruce Melody yahise ahitegeye kuwitwa Yanksi yuko ayo mabati agomba kuyakuraho ngaho biza kurangira noneho BN akeneye Chenet. BN nawe ajya gusarana Yanks. Yanks aravuga ati ariko Bruce Melody yambwiye ko ibyo bintu mbikura hano kuko ari amabati udakeneye kurwara cancer. So ni indirimbo mu by'ukuri nyiteze ibintu byinshi ariko nanone ndi kwibaza impamvu Bruce Melody indirimba ariko dinze mu joro rimwe na BN nibyo nabahanzi bose bafite experience mu kurikodinga kandi kurikodinga amahiti gusa ariko nanone wakwibaza kuri album we hari indirimbo nyinshi ziri kuri album kandi izo ndirimbo nayo iriho zakago nayo iriho ariko hari zindi zavuzwe mbere y'iyo foto so bigaragara ko rero byanze bikunze iyi album impamvu mutabona album asoka harimo iyo ngingo hari ibintu biza biri trend umuhanzi agahita yifuza kubikoramo trend nawe akaba abitsa ibyo yarasanga ya ku nk'indirimbo urumva iya mbere barayisibye bakora indi ya kabiri aina yo yigiye gusohoka kandi yo ngiye iyo bari bateguye kuri album ko album maze igihe kinini kandi ufite tubabwiye anga muri rada turabwira ngo Bruce ndirimbo nyinshi arazihinduye arazihinduye hari ndirimbo akoraga n'abajya muri South Africa nayo yarayihinduye abatipe babiri baje kigira umunsi yashize nayo yarayihinduye nyinshi zagenda zihinduka cyane so Bruce ko yashyira hanze iyi album icyarimwe ndirimbo zose zigasohokera rimwe biragoye biragoranye cyane ariko nanone bavuga ko impamvu basubitse iyi album ari ukugira ngo bakomeze kuyitunganya kandi bari kuyitunganya mu nyungu z'abafana kugira ngo izaze ifite fatigabilite cyangwa se yujuje ibisabwa bishobora gutuma umuntu ayikunda cyane ko Bruce ni umuhanzi mpuzamahanga ubungubu ntagakira umuhanzi uriro kare mu Rwanda gusa akeneye gukora ibintu bizatuma yambukiranya n'izo za Kenya akagerayo cyangwa se agakomeza kugumayo za Nigeria akagerayo n'ahandi hose akaba yashikama nyine nk'umuhanzi umaze kubaka ibigwi ntabwo ari akindi akantu kabonetse gutyo gusa ntabwo nakwibaza ubungubu BN ntabwo akeneye indirimbo na The Ben kuba yarasapotinze Bruce Melody bagakora izo script y'ibivugwa kuri The Ben kandi The Ben atishimiye kandi yaragiye mu ndirimbo iyo uri kumushaka kumukinira cyangwa nyine nibyo ndi kukubwira ubwo umubano uraza kumera gute naga bigira ikibazo The Ben man naga ibyo nacyo yabibwiye buriya nacyo yabibwiye icyo akeneye nuko nyine akomeza kuza kuri iso trend kandi urumva none ikintu kibigiye kuba ni kimwe The Ben sirajya kumwiza kuga kuri trend iyi ndirimbo ni nasohoka zavuga ati mwiganye content ya The Ben mwayitwaye nicyo bizavuga kuri social media nicyo bazavuga kenshi na kenshi wibuke ko nubwo turi kuvuga ko Bruce Melody no agiye gusohora indirimbo mu gihe yakagombye kuba asohora album cyangwa se zimwe mu ndirimbo ziri kuri album yari yaratubwiye mbere y'igihe tugarutse kuri The Ben nawe wibuke ko yatangiye umwaka avuga ko uyu mwaka abantu bagomba kumwitega igihe twarabiretse agomba donanje bivema twarabiretse nabi hari abantu baribuka ko ni forever yasohotse mu kwa 12 umwaka ushize sibyo nubwo tugiye kuri tablo ya show busy iramutse ibaye nominated cyangwa se ihaye ibihembo agize awards nyine zose ihaye yakwapiyaringa muri uyu mwaka ariko twebwe dufocusing ku tariki yasohokeye yasohotse umwaka ushize mu kwa 12 isohoka The Ben avuga ko uyu mwaka ari tayari yiteguye gukora cyane birenze ikindi gihe cyose agakuraho ibyo bitutsi n'abo bantu bamwita umunebwe agakuramo umwenda nyine afitiye abafana agakuramo umwenda afitiye abafana ariko
tugeze mu kwa cyenda uyu munsi ni tariki zingahe ni 10 uyu munsi ni tariki 10 nta ndirimbo nimwe uyu mwaka The Ben yari yasohora abantu baravuga ati fata ku mavuta warasaze sikosa niki sikosa ni ya Kevin Kad sikosa ni ndirimbo ya Kevin Kad afatanyije na The Ben ndetse na Element L akakanya umuntu yakwibaza ese The Ben ko yadusezeranyije kuduha mahita after hit uyu mwaka tukatugeza mu kwa cyenda nta ndirimbo ubwo kwa cyenda urabona iyo wageze ku tariki 10 abana basubiye ku ishuri ni nkaho nako kuba kwarangiye uko kurarangiye ahubwo ukinjira mu kwa 10 kwa 11 kwa 12 hari amezi atatu ese mu mezi atatu harasohoka indirimbo zingahe za The Ben bibaye agashya hasohoka indirimbo imwe wibuka ko The Ben nanone yatubwiye ko afite album afite indirimbo zavamo album ebyiri afite atubwira ko afite indirimbo na Rikiba yavuze ko afite indirimbo ya kabiri n'uyu witwa Diamond Platinums uwitwa BN nawe ugiye gusora iyo ndirimbo na Bruce Melody yavuze ko bafitanye indirimbo ebyiri biranashoboka ko BN ikintu cyamuteye courage yo gukora na Bruce Melody The Ben birashoboka kuba yaramutengushye yabonye ari umuntu wihuta ukorera hejuru cyane yeah. Ukorera imbere kubera ko niba yaratangaje akemeye no kwiza Kigali urumva yaje Kigali abwira itangazamakuru ko yakoranye na The Ben indirimbo ebyiri kandi nziza kandi nziza ariko ati yumvisha impamvu The Ben atarasohoka kandi bikuki zitajya hanze none akavuga ngo munyakazi ndaye I Kigali turarikodinze buca duhita tujya no kuri seti aka kanya indirimbo yarangiye batangiye kuyamamaza kuri TikTok sana aka kantu ko kuyamamaza kuri TikTok byanze bikunze ntago kamara iminsi irenze 5 ibaye myinshi yaba insemene yaba icyumweru cyose so nyuma y'icyumweru kimwe rero birashoboka ko tujye kubona indirimbo ya Bruce Melody nyuma y'amezi make yashyize hanze yitwa Sowe amezi agiye kuba abiri nagaruzura neza nagaruzura neza urumva mu minsi itarenze 60 Bruce Melody yarangije kutwereka indirimbo international iyo Sowe nayo yasohotse hari hashize andi mezi abiri asohoye collab we na Shaggy ni bwiza ubwo harimo na collab na bwiza urumva ko rero munyakazi nyine akomeje kuba munyakazi ariko aravuga ngo ngo munyakazi ngo kata ki munyakazi sinzo babisubize mwe babisubize aho ngaho babisubize inyuma kabisa ariko nanone abantu bandi nabo baje bakurikirana iby'umuziki nyarwanda bakakubwira ngo hari abahanzi benshi barenze mu Rwanda kandi badasohora ibihangano buri munsi nka Bruce Melody aka kanya nufata umugabo witwa Ngabo Jobel Medal ukareba igihe aherukira gusohora indirimbo ye ku giti cye urasanga hashize iminsi ariko nta gushobora kubona Ngabo Jobel Medal niyo ndirimbo ari kumwe na Adrien kandi nayo ni Adrien ni Adrien na Garian nta gushobora kubona Medal abantu bari kumwataka ngo kudaduha indirimbo nibaza impamvu ni icyo abantu baheraho bashyira pressure kuri The Ben bamusaba kasori ibihangano oh, yeah. Mu gihe abantu badashyira pressure kuri Knowless badashyira pressure kuri Medal abo bantu baratandukanye The Ben wivugiye ko album ihari abivuga mu myaka igera muri 3 ishize ntiyasohoka yivuje ko afite indirimbo ari kumwe na Israel Mbonyi ariko kuba album itarasohotse byo njyewe nta kibazo mifite wa hari factor niyo bivuze zishobora gutuma album idasohoka nicyo nikura nuko yabyivuje yibwira abantu ati indirimbo na Mbonyi ebyiri Diamond turi gukorana ibyo bituma abantu bakomeza gutegereza ati za ndirimbo ko zitaza zigeze bimeze bite barabikwishuza bitandukanye na Medi ejo nirwo numvise avuga ko afite album kandi nayo gospel kandi nayo gospel nyine igomba gusohoka nta kindi gyaronja kuvuga ngo ndi kwatigura indirimbo ni zizasoka vuba iki niki nibikunde we nuko abasha kubyubahereza Knowless nuko ubu ngo nta muzinga ari gutegura iki uretse indirimbo nyine twabonye ejo nababwira ngo izasoka ari kumwe na Wes na izasoka vuba nga ntago aho ngo bazajya gupromising abafana ngo tuzabahereza ibi ngiye muri uyu mwaka niba bikore ko barabizi ko ibyo bintu bishobora guha byahinduka cyangwa se bihinduka isaha n'isaha ibyo bintu byahinduka kwikomeza kuri promising abantu cyangwa nzi abahereza indirimbo zabenze mfite ingi ni nide bishyira umutego kuri The Ben cyangwa se Melody bigatuma ahora bamubaza bamwishyuza ibyo bintu byose kuko ababwiye ko agiye kubikora ariko ntabikore aho ngubu The Ben afashe umwanzuro wo guceceka aho ngiye kubivuga akajya gukora indirimbo cyangwa se afite indirimbo ariko ikindi kintu umaze kubona kuri ibi ngibi nyuma yo kuvuze kuri indirimbo iyo foto The Ben n'ubundi aracyatsinda aracyaza imbere cyane uribuka ubushize akora challenge ya Sowe ahantu Melody yagiye hose bagiye bamubaza ati wabyakiriye gute wabyakiriye gute inkuru ikaza ati uko Bruce Melody yakiriye The Ben yakoze umva The Ben still yakomeje kugaruka Bruce nawe aragaruka cyane
none ubu ngo ni indirimbo nisohoka ati kuki mwakoze ibintu DBN yakoze kuki wakoze ibintu DBN yakoze ati undi byagenze bite urumva stira kwa DBN cyakomeza kuza kuri rya zina rya Melody byabikorwa bya Melody I don't know ambiye ati arabwo kumukoresha mu buryo wataze wamujyo wa DBN nyine wo gukora akantu kari aho ngaho abantu bakaba bagasakuzwa cyane kuko n'umuntu ejo nabwiye ngo ni mu playmaker mwiza wa showbiz n'umukinnyi mwiza wa showbiz ibintu nabizira bimegereye cyane wakora akantu gato ariko kakamara umwaka wose kavuga nada kuri indirimbo ariko mu mwaka wose umuvuga cyangwa se cyumwe cyose umuvuga nta ndirimbo irimo ayo masoko niko akomeza kuza kuri ya zina rye ya brand niko akomeza kuba nini indirimbo inasoka nayo izakorera blues of course zamukora nk'indirimbo ye ariko na DBN nawe azayiriraho kuko irimo nimo n'ibirimo ayo mashusho n'iki byose nayo azakomeza kuyiriraho nk'umuhanzi nka brand nka Ben ariko ikibazo ibingibi nitubyinjiramo neza cyangwa se iyi strategy ya Bruce Melody yuko ibihombo bya DBN bigomba kuba inyunguzi kubera ko ngira ngo mwarayibonye irankuru ya DBN akurura ishanga ntabwo yari nziza nanone ntabwo yari nziza nubwo kano kanya DBN atigeze agira icyo ayivugaho ahantu namwe ariko nyiri ishanga we yagize icyo avuga nanavuze ati yaratumwe urumva kandi yavuze Bruce Melody rero niyifuza ko iyo shanga noneho izima ivaho ahisemo noneho gufata iyo shanga ayishyize muri video ye ase washyira muri amakuru ahubwo nibaza impamvu yahisemo iyo ndirimbo kuyita ifoto byari kuba byiza niyo nayo iyo ndirimbo ayita ishanga cyane ko iyo foto ni izina ry'ikinyarwanda n'ubundi iyo foto ni izina ry'ikinyarwanda ariko si iyo foto ni iyi ariko se nibaza kuri iyo foto nanone ni ifoto yo gukurura ishanga ni ifoto y'ubwamamare ni ifoto y'ubwambure so kwa kunzi ba DBN rero byanze kuri cyo kwipromotinga najya muri Kenya cyangwa hadi bazayibubaza gusobanura iyo foto byakoroha kurusha gusobanura ishyanga kwabwira ngo ishyanga nyine byavuye aha naha byagorana cyane ariko ikintu ndi kwibazaho iyo foto bizorora cyane iyo foto bakitinzemo biriya bintu byo gukurura ishyanga bazashyiraho na kaka zero nyine kakwereka zirano kineza uburyo mu muri serikiri uburyo ziri gukurura none ikintu gitangaje muri iyo video ariko bazashyiremo n'amakatu uwo mukobwa bamukurura ishanga nawe ukabona agize reaction nkiza wa undi wa The Ben neza nyine yabaye umwaka ari kanga agahita areba Bruce Melody akavuga ati Bruce bimeze bite Bruce akavuga ati na nyuma baraganira sinje kuguha nimero tuze kuvugana mu nyuma bazashyiraho n'abandi bazashyiraho na n'utuduka turi tubuga birashoboka ko utambira kwambariye ku byanze bikunze iyi myidagaduro na biraza koroha ikintu gihari n'ikindi biraza kugera December ishanga byanze bikunze iragera mu kwa 12 oya ubwo umwaka wose warangiye iraza kugera mu kwa 12 kabisa kandi urumva nka Bruce nawe umuntu ukeneye gucuruza cyangwa ukeneye gukomeza kuvugwa gusa nanone nubwo Bruce ari gukora izo technique mu ndirimbo ateganya gusohora ntiwibagirwe ko DBN nawe afite imishinga ikomeye yarangije no gutangaza uhereye wenda kuri iyo yatangaje mu gihe cyashize ariko umwe mu mishinga ikomeye wibuke ko afitanye indirimbo na Mbonyi arabayiretse ari Mbonyi nawe yarabyemeje Mbonyi yarabyemeje avuga ko afitanye indirimbo ebyiri na DBN abo savuze ko amashusho yanafashwe bafashe amashusho y'indirimbo imwe bafashe niyo Mbonyi aririmba amenyekirizo gusa DBN agakora ibitero byanze binakunze iyo ndirimbo aba yiyereka nta yindi shuwa DBN afite uretse gushyira hanze iyo ndirimbo namugira inama yo kuyireka indirimbo ya Bruce Nisso kubera ko urumva muri Decembre turi kujya gutangira uyu mwaka yasohoye single ni forever yakoreye madamu we Pamela tunamusuze akomeza agira ibihe byiza amakuru avuga ko kuri we nubwo tutari twabigeraho neza kubera ko nta foto nta cyabaye icyo nivuga ni amakuru y'abamotari Ben arongeye agaragaye muri Sikosa aka kanya Sikosa yarangije kwinjira muri miliyoni ebyiri z'abantu bamaze kuyireba nubwo bamwe babikritika bavuga ngo barapurije DBN nyuma ya korabo na Kevin Cadena Element birashoboka ko dutamo indi korabo na Mbonyi
Igisubizo cyanjye ni yego. Kubera ko aka kanya nujya muri logaritme za trend zihari kano kanya mbonye ari ku isonga. Mbonyi akubutse muri Kenya kuri igitaramo n'ubwa mbere tubonye umuhanzi nyarwanda akorera igitaramo muri stade. Hanze y'igihugu. Hanze y'igihugu yakoreye muri Urinzi Complex Stadium. Akorera Rugogo Cricket Oval. Rugogo Cricket twarayisobanuye ibugande ni venue ikomeye cyane ibugande ku bitaramo. Iyo utarakorera igitaramo Rugogo Cricket ngo huzuze ntago bo bakaba umuhanzi ufatika ibugande. Abafite hariya shipasobwa aragifite. Wibuke ko nanone avuye aho ngaho Rugogo Cricket mbonye ajya mbarara araririmba abantu bararambara n'abasasi ibitenge bamusabira umugisha. Ibyo ngibyo abikoze nyuma y'ibitaramo bibiri yakoreye I Burundi bikagenda neza. Abikoze nyuma y'ibitaramo yakoreye Belgique abitwa Team Production bakamuha n'ibihembo. Ibyo ngibyo ariko nanone mbonye afite avenir yibyo ashaka gukora mu gihe kizaza. Agomba no kujya Tanzania. Agomba kujya Tanzania agakora ibitaramo bibiri hari na South Africa. Akabibagiza abo baroze muhando akajya Lesotho akajya na South Africa. Wow. Ese The Ben aramutse afashe risk yo kuactivating uyu mushinga akamuprofita yakoranye na mbonyi akawusohora muri yo logaritme yose ya trend ya mbonyi urumva bitagira icyo bimufasha kurenzaho cyangwa se nanone. Mu buryo umwe cyangwa ubundi ushobora gutekereza ati ahubwo byaba bibi kubera ko mbonyi nta uhari mu rwego rwa promotion ntago azafatika sinzamubona indirimbo mbe nyibitse ubu ngubu yamubona kubera ko urabyibuka nka buranga indirimbo yitwa When She's Around ya Bruce Melody. Hari ikintu kimwe cyatumye iba successful abantu bataye agaciro. Kuba urabyibuka Bruce Melody yari performing bwa mbere yari performye muri Tres Awards. Kijeshagi agomba kuza byo byo kare. Kijeshagi agomba gakuza ariko birangira bakoze performance nayo iri ni zimwe mu bwoko bwa performance twabonye mu bihe bya COVID. Ngira ngo urabyibuka muri COVID ingendo za hato na hato ntago zari zemewe. Ha abitaramo bimwe na bimwe byarakomeje cyangwa se amaward amwe namwe ariko noneho umuntu agakora performance we ari mu rugo. Ari mu rugo cyangwa muri karitsiye anashaka bakayifata amashusho. Bakaya noneho baka bahamagara ngo venkera za a performing bagashyiramo iyo video bafashe. Ngira ngo urabyibuka za Grammy Award witwa Bana Boy bazimuzanira n'ubundi bayimuzaniwe ntago yigeze ajya guperforminga muri Amerika yohereje performance. Urabyibuka ko icyo gihe nanone Diamond Platinumz nawe yari yohereje performance yafatiye amashushano mu isoko. Zira performance rero zo guperformingana n'umuntu mutari kumwe we ari kuri screen wowe uhari byatangiye guhabwa agaciro cyane ni technique zaje muri COVID. Bruce Melody rero ntago kurangira kwa COVID nta kintu byamugiye kubera ko nubundi niyo technique yakoresheje fata hari no kunafata nk'abantu bitabye Imana ari kunashiramo amafoto yabo kuri screen cyangwa se imaji yabo kuri screen. Hari igitaramo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigeze gukora abantu barasara barishima bavuga ngo Tupac yagarutse kubera ko bari bakoresheje iyo technology nibagiwe ko bayita technology bakoze n'urumuri n'urumuri bakoresheje uburyo ubona umuntu asa n'uhagaze ariko urwo rumuri projection yarwo ikavamo umuntu ukabona ameze nk'uhagaze aho ngaho live kandi uwo muntu agakora amamuvoma ndetse akanaririmba. Yego. So Bruce Melody rero nawe ni nubwo abantu benshi babiciye amazi bakabipinga ariko mu by'ukuri iriya technology iriya performance yakoranye na Shaggy muri Tres Awards birahenze. Ikindi kintu ni ubwa mbere iriya introduction y'iriya technology twari tuyibonye kuri stage zo mu Rwanda. Nakubwiraga kuri zimwe mu ngingo zatumye When She's Around iba successful kuba uwitwa Shaggy yaremeye icyo kintu ariko akemera na media tuwe ari kumwe na Bruce Melody. Ngira ngo urabyibuka bazengurutse ibitangazamakuru birenga 20 bikomeye ku isi birimizo za Good Morning America ama podcast akomeye bafashe umwanya baratemberana New York batemberana ku muhanda Washington DC amuhuza na ba Rudra Chris amuhuza n'abandi bantu bagiye batandukanye. Aka kanya rero nanone nkaba nibaza ese The Ben afashe risk yo gusohora indirimbo ari kumwe na mbonyi mu gihe mbonyi wari mu bitaramo Tanzania Lesotho South Africa byumvikana ko ntabwo azaba hari mu rwego rwo kubona umwanya w'iyo promo. Ntangaruka byagira kuri iyo ndirimbo cyangwa The Ben ari hagije cyane nanone wibuke ko The Ben ntagari umuhanzi w'itangazamakuru. Yego. The Ben uzamubona nyine mu itangazamakuru ariko yagiye gusinya ni muri press cyangwa se habaye igikorwa runaka ariko kumubona yazengurutse akoze media tour biragoye kumubona yaje ku isango
ukamona yagiye ku ISIBO, ukamona yagiye muri RBA, ukamona yagiye kuri YouTube channel runaka. Akakanya The Ben ni umwe mu bahanzi bifunze kuba YouTuber. Ntekereza ko bishoboka kuba binamufite ingaruka muri ibi bitero byose abantu bamugabaho, kubera ko urumva nta relation publique afitanye n'itangazamakuru ry'u Rwanda. Wabifata nk'aho uri gukora content nyine, abona kuri YouTube nyine. Noneho aba content creator nabo bakavuga ati okay, niba uwo muntu atadushaka, niba atado interview, reka twikorere ibyacu, reka twikorere ibyacu. Abo ba Bruce Melody barahari, ba Papa Cyangwe barahari, ba Dore Imbogo barahari. Imana imuhiruko ridashira, imwakire mu bayo. So Ben rero njyewe inama namugira, ikintu cya mbere yakagombye gutekereza before you ka dropping a hit cyangwa a dropping a something, nareba uburyo akorana n'itangazamakuru. Kubera ko The Ben yabyanga yabyemera, afite ikibazo mu itangazamakuru. Ni nayo mpamvu iyo ubonye acitsweho gatoya biba binini barabikuririza. Ariko umuntu nka Jihadi urabona ari amashusho yakabyuka kubwira ati twebwe dukorera online, nyine twari online nibiriya.